Niriwe neza mumeze mute ndakeka ibintu ari amahoro nanone ndagarutse kuri ya gahunda yacu yo guhora twiga ibintu by'ikoranabuhanga ndetse ndashimira cyane abantu babasha kureba aya mavideo yacu uretse ko nyine harimo haba harimo n'utuntu tw'ubwenge umuntu aba agomba gusobanukirwa cyangwa se akaba yazadukenera mu gihe runaka igihe biri ngombwa ndacyagusaba rero ngo ukomeze ukore subscribe ukande like utwandikire muri comment niki ushaka ko ubutaha twazagukoreraho ubushakashatsi uyu munsi rero murabona hano muri screen tugiye quick somo ryaturutse ku kibazo cyiza cyane cy'abakunzi bacu cyane cyane abakurikira page yacu ya Facebook ndetse n'ababashije kutwandikira hano kuri channel yacu yitwa APA TV Show. Icyo uri bukore rero ni ukuri bwandike muri comment ukatubwira bimeze bite ese aka kantu wari ukazi ese urakabona gute ese nakahe kandi wumva ko twakiga mu gihe gikurikira twihuse rero murabona hano ko tugiye kwiga ese ni gute wahindura nimero yawe privé cyangwa se private number ni ikibazo abantu benshi bibaza ndetse nawe ushobora kuba uri kukibaza cyane cyane ko ushobora wenda kudashaka ko umuntu abona nimero yawe mu gihe umuhamagaye bitewe n'impamvu runaka habaho impamvu nyinshi ntago nazirondora ariko benshi murazizi nyine uzi impamvu ushobora gutuma umuntu atamenya nimero yawe bitewe n'icyo ushaka kugeraho nta nubwo mwarimu siko binashoboka ariko birashoboka cyane cyane nko ku muntu uri bube abyumvise bwa mbere ariko iki ni ikintu gishoboka ndetse bishoboka ko ubikorera muri setting ya telefone yawe utunze ari nabyo tugiye kugenda turebera hamwe uko bikora rero nuko mu gihe nimero yawe wayihinduye privé umuntu uhamagaye ashobora kubona handitseho unknown number cyangwa se akabona handitseho private number bitewe na telefone na marque ya telefone ufite ibi rero nubibona ntuzatungurwe cyane ko nawe uri bumare kureba iyi video wamaze kumenya uko bikorwa ndetse ngusaba rwose icyo utari bwumve utwandikire muri comment tubwire ati hano ntago nabyumvishe neza cyangwa se ikibazo wagira mu gihe urimo kubikora nabwo watwandikira yaba muri comment kuko niho tubasha guhita tubibona vuba cyane ko biba byoroshye guhita tubona ko umuntu yatwandikiye muri comment twagiye rero uyu munsi nahisemo gukoresha uburyo bw'amafoto nkabanza nkabyandika ubundi nkabikora mu mafoto kugira ngo umuntu uzareba video ajye ahagarika bitewe n'aho ageze arimo kubikora noneho uhagarike ubikore neza urebe aho waba wabyiciye gutyo gutyo ubone gukomeza rero nibyo nahere yo mvuga ntago bishobora kugutungura mu gihe uhamagawe na nimero runaka wajya kubona ukabona handitseho private number cyangwa se handitseho unknown rero uko aba yabikoze ntabwo ari ibintu bitangaje ku buryo nawe utabikora cyane ko ushobora kubikora mu gihe gito cyangwa ukabikora mu gihe kirekire nk'uko tugiye kugenda dufatanya kandi rwose biri buze kurangira umaze kumenya ese bikorwa bite ku buryo wabikora cyangwa ntubikore ariko ukaba ubizi ko ari ibintu bisanzwe kandi bibaho icyo ukora rero ufata telefone yawe iyo ufashe telefone yawe ufungura hano dusanga abantu baduhamagaye buri munsi babyita ngo ni call diary cyangwa se ni diary call diary hano usanga abantu bagiye baguhamagara buri munsi hamwe tujya kurebera missed calls gutyo gutyo iyo uhageze ukanda ku tudomo dutatu turi hejuru mu ruhande rw'iburyo aho bahita bakwereka call setting ubwihita ujya muri call setting iyo ugeze kuri call setting uramanuka ugakanda handitse calling accounts calling accounts cyane cyane abantu bafite za smartphone ho uhita ubibona ariko na telefone zisanzwe uretse ko atari zose nazo zirabigaragaza z'amatoshi uhitamo simukadi ushaka wamara guhitamo simukadi ushaka bagahita bakumanura handitse additional settings ubwo iyo ugeze kuri additional settings hita wemeza ahanditse caller ID urumva iyo umaze gukanda kuri caller ID bahita bakwereka aho ushobora gukanda kuri hide numbers ushobora gukanda kuri hide name ubwo nyine hano iyo ushaka kugira ngo nimero yawe ibe privé
ukanda kuri hide numbers ukaba uba ubu uraba uhishe nimero yawe ya telefone ukoresha ku muntu uhamagaye cyangwa umuntu nyine washaka kumenya ngo ni nimero yandi umpamagaye gutyo gutyo ariko nyine ibindi biterwa n'impamvu runaka kuko ntago umuntu yapfa guhisha nimero ye nta mpamvu nyine bimutera mu gihe hari rero niyo mpamvu twakoze ino video kugira ngo ibe yagufasha mu buryo bwo kuba wabikora neza kandi bigakora icyitonderwa telefone nyinshi usanga zigarukira kuri caller ID kuko ariyo zibasha gukoresha nibi yawe itarenga kuri caller ID ntago wadushinja ko tutabigusobanuriye ariko akenshi hari telefone nyine zidashobora kugera kuri hide number ukaba ushobora kugarukira handitse caller ID ntibaguhe izi additional setting zo kuba wabasha kuvuga ngo urakanda kuri hide number ikindi ubu buryo bukoreshwa uhisha nimero yawe uyigira privé niko babivuga ariko tubibutse ko ibi bikorwa mu rwego rwo kwiga ntago tugamije kubangamira umutekano wa buri muntu wari we wese ibindi bituba twabizanye kugira ngo twige tumenye ibintu uko bibaho ndetse tumenye no kubikoresha ntago tuba twabikoze mu buryo bwo kubangamira abantu runaka saba rero murakoze cyane kandi mukomeze kudukurikira mukomeze kuduha ibitekerezo ugira ikibazo igitekerezo cyangwa inyunganizi yatwandikira muri comment tukabasha kumusubiza Ciao.